Ndabashuje nanone muri kino gitondo amahoro y'Imana nabe muri mwe, muri kumwe na Evangeliste Dismas. Tuzanye uyu munsi ijambo ry'umunsi riravuga ngo mwirinde cyane mutabura iby'imirimo mwakoze, ahubwo muzahabwe ingororano zitagabanije. Imana ishimwe cyane. Mu rwa kabiri rwa Yohana igice cya mbere umurongo wa 8 niho yavuze ngo mwirinde cyane mutabura iby'ingororano mwakoze, ahubwo muzahabwe ingororano, amen, zanyu zitagabanije. Mwirinde cyane, ndabisubiramo, mutabura iby'imirimo yanyu mwakoze, ahubwo muzahabwe ingororano zitagabanije. Ahangaha umwanditsi yandikiye ababwira ngo mwirinde cyane mutabura iby'ingororano by'imirimo mwakoze kugira ngo muzahabwe ingororano zitagabanije. Yababwiraga iby'urukundo rwa Kristo, arababwira ngo nihagira undi muntu aza atababwira iby'urukundo, ngo nimuzanamwakire rwose, nimuzanamusuhuze, ngo nimuzanamucumbikire, kuko nimumucumbikira muzaba mwifatanije nawe. Mana ishimwe. Rero nta bundi butumwa tubabwira, nta zindi mbaraga tubabwira buretse urukundo ruturuka muri Kristo Yesu. Undi muntu rero uzaza ababwira ibitari iby'urukundo, ibitarimo gukunda, ibitarimo Kristo, uwo muzamugendere kure, kuko amagambo ya Yesu niyo azana urukundo, amagambo ya Yesu niyo azana umucyo. Ahantu hari imivurungano, hari amahane, hari amatiku, hari ubugambanyi, aho ngaho ni hari Kristo. Muranyumva neza? Aho ngaho niho hari ntabwo haba Kristo, kuko ni iki kimenyesha ko mukunda Kristo? Ni iki kimenyesha ko mukunda Kristo? Ni iki kimenyesha ko muba muri Kristo? Nuko mugendera muri rwa rukundo rwe. Mana ishimwe. Nuko mugendera muri ya mategeko yabahaye, nuko mugendera muri wa muhamagaro yabahaye. Yarabwiye ngo mukundane, dukundane, kuko udakunda ntabwo azi Imana. Mbese wambwira ko ukunda Kristo udakunda mwene so? Mbese wambwira ko ukunda ijambo ry'Imana udakunda umuvandimwe wawe? Mbese wambwira ko ukunda ibyanditswe udakunda mugenzi wawe? Oya, ngira itegeko mbahaye, niko Kristo yavuze ngo mukundane kandi mugendere mu rukundo. Nta rukundo ruke rubaho. Niba muri wabuze urukundo, ubwo ngubwo ntabwo ufite. Uvuga ngo ufite urukundo, ngo ndi hano urukundo ruke, hoya ntabwo ufite. Ahubwo ndagutangariza cyane, wirinde cyane nshuti yanjye, wirinde cyane muvandimwe, wirinde cyane. Wenda umaze igihe usenga, wenda umaze igihe mu itorero, wenda umaze igihe, ariko ndakubwiye ngo wirinde cyane utabura iby'imirimo wakoze, kubera ubugambanyi, kubera amatiku, kubera inzangano wirirwamo. Ahubwo ukomerere mu mwami Yesu kandi ugendere mu rukundo, kuko nta kindi umwami wacu adushakaho. Arashaka ko tugendera mu rukundo rwiwe. Mana ishimwe. Kuko ushobora kuba ukora imirimo myinshi mu rusengero, ushobora kuba uri umuririmbyi, ushobora kuba uri umunyamasengesho, ushobora kuba witanga cyane, ndetse uravunika cyane rwose. Ariko ndakubwiye nkuzanira ijambo muri kino gitondo ngo wirinde cyane, wirinde. Ndakwinginga mbwirijwe n'umwuka w'Imana, wirinde utabura iby'imirimo wakoze. Mbese byaba bimaze iki amajoro wagenze, amajoro waraye, umwanya wawe wataye, imirimo wakoze myinshi itandukanye, ariko ukaba utari kugendera mu rukundo rwa Kristo, ukaba udakunda mwene so, ukaba ufite urwangano muri wowe, ukaba ufite amatiku muri wowe. Ariko ndakubwiye ngo wirinde cyane mwene data, kuko mu minsi izaza, dusomye muri iki gice, bakubwira ko hazaza abandi bigisha b'ibinyoma, bibwiriza izindi nyigisho zitandukanye, batavuga Kristo. Ariko umwanditsi rwa Yohana rwa 2 baratubwiye ngo wirinde cyane mwene data,
utabura ingororano z'imirimo wakoze, ahubwo uzahabwe ingororano zitagabanije. Ndagusengera mwene data, turasenga twinginga umwami kugira ngo abane nawe, kugira ngo agukomeze umwami Imana akongera urukundo, maze uzahabwe ingororano zitagabanije kandi uzahabwe agakiza, uzahabwe ubugingo buhoraho. Kuko intego y'Imana, intego y'ubutumwa bwiza tubabwira ni Imana, agakiza, ijuru ndetse n'ubugingo buhoraho. Niba hatarimo ikindi kintu twabigisha kiri kure y'agakiza ndetse n'ubugingo buhoraho, icyo ngicyo ni kikavugwe rwose, kitarimo urukundo, kitarimo ijuru, kitarimo ubugingo buhoraho, icyo ngicyo ni kikavugwe, kuko si wo mugambi w'Imana. Ifite icyatumye Imana irema abantu, icyatumye Imana itanga agakiza, no kugira ngo bazabane nayo iteka byose. Nubwo umwanzi yabyivanzemo, ariko ubu ni bwo bugingo buhoraho, ko mumenya mukamwizera, mukamenya n'uwo yatumye, nk'uko Kristo yabivuze, kugira ngo muzabashe guhabwa ubugingo buhoraho. Shalom shalom, mbifurije uwa kabiri mwiza. Uwiteka akugire neza, Uwiteka akumvire kandi akohereze gutabarwa kuva ahera he. Shalom shalom.